ngugiye nawe bivamo none se turaje kubakiza ngiye kibazo cyamaye nka se tur none uyu mukobwa urabona uyu mukobwa cyo mu mungu yenda kwica ubundi we mureka abajuma ibi ntago je ntabivamo none se itonde mu nda kurova yamuneze uva kugaho uva kugaho mukobwa yanze kumure juma fata kagusu tera uje nabe ntago namubasha cyose usukari mana munika man wa mungu we ntago zikurukanka wowe ntago zikurukanka ai kare ufase ari wa mukobwa wa ubwo nturi inkunguze uretse umvase reka jibane zibyanye ho ikibazo nimbwa nuko adatinyuka yarangiza akifataga ashaka gusambanyereza no muntu mwishyamba ngo se mwaba mwasambanye kuko mwaba muri sheri ubundi mwa mwabyumva turi sheri se nago twa turi sheri akaba yamubihirije akaba bashkwane mwishyamba reka bwa mbere abanza natwemere mwabikoze mwishyamba nta kibazo Narib. Mwabikoze? Yego. Murabona ya misiriro twayigezemo ariko ntago nahita ninjira gutya. Cameraman wowe wisha kamera utsimbe kamera ubundi twikorera akazi kacu. Gusa nanye nditsimba ntago njya hano hari amabuye batayantera. Bakomeje bakubana. Kaza twitsimbe kamera matsimba kamera wowe tsimba kamera turasimbuka rimwe kwa rimwe ari hafi kubujwe wifata tasimbuka rimwe kwa rimwe murabona bari guserera se nabagenzi naba baratereta nawe ibintu ndashaka kubikurikirana kugira ngo nange menye muzini muzi baviri muzini muzingo yabyo Ngubungubu umunyamakuru ubundi umukameramani wanje ubu asigaye hari ahijya ku muhanda ngengeza nsanga bafatanye barimo bararwana bakunzi ba zone 250 nkuko bibona uyu mukobwa rero ngiye nageze hano nsanga uyu mukobwa arimo arakubita uyu muhungu ikintu bari gupfa ngo ni uko abanyamahane rero uyu mukobwa ariko oya mwemwitonze gyanatse mubaze nimba nta amafaranga ndahore ndabahunga giye umva Umva. No, bigizwe natwe dukubitwa juma umva juma
wa mukobwa ubwo nturi inkunguze buretse umva se umva reka ibare zibyanye umva se yamaye tamaye amungwe wowe ntago kwirukanga byakuru ni wakurukaza wakukase ukamuhunga umva se buretse ndakumita mabuye buretse buretse ariko atamwe umva se buretse buretse tuzuye Wowe uri barimo baraguhondagura. Yari mari kumbeshyira. Ese wamukoze ibiki ubu? Nta kintu namukoreye rwose. Kuyango sare gutse byagenze gute. Kiye twapanze ko tugomba guhurira ahantu tukaganira. Dupa ko tugomba guhurira mu ishyamba. Kubera ko ari naho nuri hano hafi. Arangije we arabyanga. Ariko yakomeje gukomeza ku kintu kijyanye ngo wambaye bodaboda ngo wamuzanye mu ishyamba. Cameraman aturebere kuki wambaye bodaboda. Kandi umujyana mu ishyamba wambaye bodaboda. Twahuye nambaye neza. Mota ndebere umutipe wasohokanye undi. Oya yambaye kamambiri oya ntabwo yasohokana icyuki cyane icyuki niyo mpamvu cyamusuzugwe dore cyambaye inkweto z'amasayi undi yambaye kamambiri zo mu Rwanda ntabwo byapfamo byavamo kuvuga yuko uyu mukobwa impamvu yasuzuguye uyu musore kuko yambaye kamambiri kamambiri ntabwo ari bodabodaboda zahenda ese mukobwa ni iki wamubwira wowe oya icyo namubwana yihangana ajya yemera abagabo bafite agaciro oya nta gaciro ufite nyine ubwo ni wowe witeje agaciro kuko weme wambaye kamambiri oya ukomeza kurwana noneho urabona bari kurwana wowe ariko uyu mukobwa ari kurwana twaketse ko yamuriye n'ituru ntiyihangane kuko yamwakiriye mu ishyamba murakoze amata urakoze cyane gunufashe akora mwongeye kurwana gere umva nkubwire ngo hano nkubwire ibintu byo gukomeza kurwana uriya muhungu si byo byihorere si byo ukomeza kurwana nawe urumva ukomeza kurwana nawe si byo urumva ko nawe naza vayo hano ngwino ugende ashaka kubunga musaba imbabazi uko ibintu wakoze urabona ko byamubaye ntabwo musaba imbabazi kuko twari twarabipanze ahubwo none se turajya kubakiza ngiye ikibazo cyamahe nka se none umukobwa urabona uyu mukobwa cyangwa umuhungu we mureka Juma ibi bintu ntabwo nge ntabivamo none se itonde mu ndakurebwa byamuneze umva ngubwa mukobwa yanze kumureka Juma fata kagusu fata uje nabe ntabwo namubasha cyose usuka arimo aramunika mani wa muhungu we ntabwo uzi kwirukanka wowe ntabwo uzi kwirukanka uramubura wajyaho n'ikiwere we umva umva nkubwire ngaho twubaye basi twebwe twubaye kubaye basi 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 k
Jamaa inga se trouble nani? Kesi njama mnyumba? Ni na hara ya se na jamu biyo. Vaya vaya du sabat kumbes. Vaya. Wewe ito ndiyo kumbes akuruka. Mukanga. Nima muna ba chishije. Wewe urabu nura mukobwa. Unasura urakumbes akuruka na wewe bijeri jali. Wewe chuo unva uri bukurani. Ndiyo chuo unva ndi bukurani. Kwa njia na nyimro kundo njenda itamu kuijender. Unasura urukundo ndi mukundo muri kubwa. Ndiyo kaya yamwe kuto tuzami chuo tuzami. Jamaa. Nuko yagutembereje mu ishyamba cyangwa nuko yagusambanyirije mu ishyamba eh cyo kibazo none se hamba wowe nka cyuma bakubita wenyine ndagutabara iki moto ziri umoto kwirukanga byakunaniye ntago kwirukanga byakunaniye kibazo mpaye nka bamufashe mu mashati nawe acha mukobwa uyu muhungu kuzira iki umva wowe fata inzira wirukanga ugende uva mu nzira uhungu uyu mukobwa urabona umva kiroso eh nge nango kamerama uramuhungu ni uteje ibibazo irukanka umva mukobwa iruka umva irukanka umva tuvuga umva irukanka muhungu cyabaga kumbe n'umutwe umukobwa reba ibuye yafashe irukanka ndakumbe n'umutwe nawe dore yagunze mwihorere cyane cyo ntuzo tarimo kubita yaguhunze muri kiraho ngaho sibyo ganamwe mucishe na wowe yewe turagiye ahubwo tuganireho gato mutawe reka nkubaza akantu gato none nitahire Kamu baca kan orang tu, kalau YouTube, buat sesuatu kau ada kerja tu. Macam tu tak kandi orang kau. Hari ini juga aku baca cemas itu. Sebab, uria mohong. Nih jadi tu mah urimo warak kerja kerja bijaza ayak kerja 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 bijaza. Tu kau tu gis. Kau ni awe, tu aku uria hanu mutiara fuhariya, half ni demir. Duhuria hanu tu aja mutirori. Ara sanye mirambye akarumutipe urenze ngo ngwiki naramambaga ngashaka ko duhura ngo tuganire mu guhura angira ngo ni nahantu hazima yereba hane yanzanye yagende ingagi cyandi gitero none se ikibazo nyamukuru mwapfuye ni hano mwahuriye cyangwa hari kindi mwe mufitanye nuko ikibazo ariko yanzanye mu ishyamba cyangwa nino zana gakeneye ko abantu bambona yagusambanyije cyangwa cyangwa mwabikoze wenda ni wanyurwa kuko ari mu ishyamba ikibazo n'imbwa nuko adatinyuka yarangiza akifata agashaka gusambanyiriza no muntu mu ishyamba ngo se mwaba mwasambanye kuko mwaba muri sheri ubundi mwaba mwabyumva turi sheri se nago twa turi sheri akaba yamubihirije akaba bashwane mu ishyamba reka bwa mbere abanza natwemere mwabikoze mu ishyamba nta kibazo naribe mwabikoze yego ariko nango wanyuzwe kuko mwari muri mu ishyamba oya n'imbwa nago nabyo ambo wabyumvise Burya kubaza bitera kumenya kubaza nanga ikibazo cyuko umusore yaje yambaye bodaboda ahubwo ikibazo nuko umusore yashatse kubikorera mu ishyamba umukobwa niyanyurwa
rero reka nibarize naba bakobwa baranga babonye ukuntu bari kurwana mureza kugenda ko muriri ka mujya mwiriwe mumeze mute isawo makuru yanyu se mubonye bano bantu bari bari kurwana uri mu kobwa nuriya muhungu bari barimo barwana mwebwe mwabibonye gute ico nge nabonaga barwana nago narinzwe rwose bijya mbere gusa nabonaga bari kurwana nyine ukuntu ngo wagirango nyine nago bumvikanye sinzi ibyo bapfaga ngo yabimukore ngo nimba tabimukore neza sinzi nge uko mbyumvise ariko ngo byanga bikunda ngo nahantu bahuriye no muri rishyamba ngo nicyo bapfuye wowe nkawe ku giti cyawe uwo ubona mwa wapfa n'umuhungu guhurira ahantu nahanga cyangwa kuba mwakorera hanga mukabishwana eh rwose twahurira bikaba byiza ariko nago twabihakorera rwose ngo kumvikana ariko ngo hano ngo muri ikayitsari kibazo cyuka ngo abasore babarongora ngo nimunyurwe nk'uyu mukobwa mubonye nambara asoje ngo nuko babikore hano mwishyamba ngo nyanyurwa mukobwa yigera hino utubwire ese koko kubikora ni aba nimunyurwe bituma mu Rwanda hari icyo mwamubura mu buzima iyo babikoze nimunyurwe bagera harwana nanjye eh ari wari wabigukorera nunyurwe ikareka eh buri giye babikoze uranyurwa impamvu warwana ni yihe se wowe uvuze ngo wewe nawe warwana ubishimanye none subwo yabanzanya ahantu ari muzima rekareka nago nago nanjye ndigaje pe ubishatse kuvuga ngo urabona muhungu afite ikibazo afite ikibazo mu mutwe ngo gikomeye umuntu akazana ngo umuntu aramusohokanye nuko akunda umuntu akubwira ngo nkujyanye ngo kumazi yarangize kakujyana kumazi munsi y'urugo ngo na amazi ngo ayabonye nese ubu ngubu irishyamba warangize ukazana umuntu ugashaka no kumusambanya noneho nawe ngo ntiyanyuzwe ra hanyuma abakobwa dufite ikibazo cy'uko abasore mukundana nabo bari bafite ubushobozi bukeya urebye naha ngaha mutuye ni ahantu ubona ko hakiri kuzitera mbere n'abasore baho baba bataragira amafaranga ahagije niyo mpamvu iyo basabye ko mutemberana babazana ahantu nk'aha ngaha hano nanga ari ku kivu nanga ari ku kiyaga ko mutemera ubuzima bwaho mutuye mamujya ngo babajyane kure kuki mutanyurwa n'ibyo mutunze hano cyangwa se mutanyuzwe naho mutuye mushaka kujya ahantu hari amazi magari niki mwabivugaho nase we kubeke aza yiyemera araza yiyemera yidunda ndetse yajya kuyavaye n'udukweto kajyana mu tipe muzima yambaye kamambiri yambaye nka kamambiri none wende yari no kuvara akambara neza kifunga kugira ngo mutamunyuze amijisho agatira utwenda twiza tizima nimweto agatira agashaka uko yigenza nyine kugira ngo batamunyuze amijisho ikintu bapfuye nimba babajije no kucyumva ngo nuko umukobwa atanyuzwe kuko ngo babikoreye mu ishyamba wowe iyo babikoreye mu nzu nibwo unyurwa cyangwa aho babikorera hose kubera umutima mwiza wanyurwa oya ntago nanyurwa bitewe n'ahantu turi nge umukobwa numvaga avuga ngo imibungo iri kunja ngo yabagango gucya ngo nkumva umubungo urandiye ese koko nawe ushobora kuba wabikorera ahantu udatuje kuko nunyurwe nibyo yego ikindi nanone ahantu adutuje ntago nanyurwa ikindi nanone nyine ntago nge mbikora ariko nyine ndamutse mbikore nka nange sinanyurwe rwose ikindi nanone mbaze nka mugenzi wanje ntumwe mujya mugenzi wanje hari abasore baba bakiba iwabo cyangwa badafite ubushobozi bwo kuba babajyana mu nko muri chambre cyangwa muri logi tuba ariko tubivuga ariko mukaba mukundana cyangwa akavuga ati reka twiranje tujye mu ishyamba wenda kuko batari butwishyize cyangwa tujye ahantu hiherereye mwiyeranje ubwo nk'uwo mukunzi umufite cyangwa nk'uwo mushiri umufite adafite ubwo bushobozi wowe niki wamufasha kandi akaba akeneye yuko muri buze guhura ese ubu ku buryo twahurira ahantu nk'aha umwashaka kandi hantu rwose ariko atari mu ishyamba agira ubwo bushobozi atabufite se none wabura ubushobozi ukabona ubushobozi bukuvana hanyu ukakuzana muri iri shyamba kugira ngo ariho mubikorera kandi yavuze ko atuye hafi ahangaha atuye hafi nyine yashaka inshuti ye ikamutiza inzu ariko ikigaragara mwe wowe ushobora kuba bikorera muri logi okay ejumba reka dusoze ikiganiro cyacu dusoze ikiganiro cyacu twari turimo tuganira nande amazi twa turi kuganira abo twa turi kuganira nge ni twashimwe Gisele ukubwigira hina ese ko watinye ese ko afite amasoni wowe witwa nde agasaro keza ke agasaro keza agasaro keza gasa afite imyaka ingana Ufite imyaka 15 15 none se gasa mu myaka ya 15 wenda mu byo ugenda ubona wowe n'iki bigenda bikwigisha cyangwa ugenda amasomo ugenda ukuramo ibintu n'iki wavuga ubivugaho bibaye aka kanya yego reka nge nago banza naho hantu nzabyemera ariko bakujyanye mu rugo wakwemera
ariko muri go cyangwa muri gete yo wajyaye ntago najyaye naho ese gasaro baramutse umuhunga kwamagaka kugati nsanganga hano shizijeho brushetti hari hagafi cyangwa se hari hibirayi utuntu mutwo ngutwo nsanganga dusangire na kibazo hatari mwishyamba agasaro wateri nambwe ukajyayo kuko waba wumva karano hari VIP najyayo eh wajyayo icyo mwanga hano ni mwishyamba oya hari ishyamba riba ryiza no kumubaza akantu akabazo kamatsiko eh dusoze ikigano cyacu ikibazo cy'amatsiko gasa wajyayo muri gate y'umuhungu mu myaka ya 15 ufite nawo bayihatana ngo ni 10 ngo nije eh ngo nije mu myaka yawe 15 yawe bwite ufite ukajya muri gate y'umuhungu akajya gukwacya cyangwa ukajya no kumusura ese bibaye ngombwa yuko akubwira ngo muryamane babyifata mu te cyagashaka gufata ntabwo nabyemera twase wagezeyo ehe ubusu ntawe nageze nako ntabwo nagerayo kubera iki se kandi uvuze ngo wajyayo iyo se kwa mamagaye ngo tujye kuryana asanga atari ibiryo nkahita nigende ubyo wahaye isa kinga se oya eh kiroso ubwo yagwamagaye ngo yabayagwamagaye ngo bigende gute ibyo wahashye oke jima reka wenda tunyarukire kuri uyu mushiki wacu tuzoza babagira inama urubyiruko ruruhanza urubyiruko ruruhanza hanga yes inama cyangwa nibitekerezo kuri mu byo mumaze kubona amasomo n'amasomo mwebwe mukwiye mu bwanyu wenda ku byo mumaze kubona nyine ni ukwirinda kujya ahantu hose tubonye cyangwa se gupfa kuhajya utazi n'iki kujyanye kuko nyine nkuko nguko ashobora kumpamagara ngo tugiye kurya ugasanga ntago ari ukurya bese kujyana muri rogi ku buriri ariko ngo muri iyi minsi ngo hari ikintu byita ngo kurya abana kurya abana nyine kurya burusheti ngo nabo bakurya yego uri kuyirya ubwo nyine uramwishyura ayo mafaranga kuko si wayatanze rero nyine inama natwe twabagira natwe ubwacu ni ukujya nyine twirinda guhubukira kurya ibintu kandi utishyuye cyangwa se wabirya ukamenya nawe ingaruka zabyo nyine ukora bigenze okay murakoze cyane ku kiganiro cyiza tubashe kugira namwe kumwe na kiroso mwese mukomeza kudukurikira mukanda subscribe umunsi ku munsi mudahwema kuduha ibitekerezo kuri channel yacu yitwa zone 250 reka mbashimire rero inkuru zacu nakagaruka ciao mwari muri kumwe nanjye ni bamwe juma reka mbashimire